Ndabakumbuye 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 abiwacu muraho abiwacu muraho abiwacu muraho we abiwacu muraho ndabakumbuye ndabakumbuye uwama nka wabona we mama we tugashira nirungu Imisi baye myishi Imisi baye myishi Ameza baye menshi Ameza baye menshi Uri ntara mu nitino ritaye ntara guramayogi umwe mu babyeyi rwose bashize ku ruhembe rwo muhete pfundo ry'upfura mu kuba indongo zitazimeze nk'umburwa ku rugamba rw'ukomine ratera amajanja maze washengurwa nishaje abari mu niko bose bakeka bataraje rwibasira nambara gacyo ni muherezo rwamo ni muri ndo rwamo rw'igabanya bose hafi mu nashe bujume ndakunezera rero kandi ngonezera kumwe n'izi mfura zaje zibagaraje nk'ishuti zawe za bugufi ndagira ngo munyemerere mbasoze ngira ni muraho mugira magara cyane ubugingo hanyuma nanone ndagira ngo nanone munyemerere mbahereze ikaze muri kino gitaramo mwaje mudusangamo ni jyewe watoranyirijwe kuba indongozi iri buze kurangura iki gitaramo ariko ntabwo nigeze mbibwira urura n'umuryango wacu uranzi ariko mwabumwe n'imfura mwaje gutarama natwe nago munzi nitwa Rwamitari Frank Muhinda nka umwana wa Mutsinzi umwuzukuru wa Kareba na Rubondora Ruvumbira rwa Gatsitsi wagaye karavuga bibi na kimenyi cyabazimya na Rurejya Ruhinda njo nakina mu yango ubwo murumva ko mbaye Muhinda proper mwabimeze ubwo murumva ko nabaye umuhinda twabishwa abashambo twuzukuruza mbaziga uko Ruhinda rwa kaziga ubwo rero ndabanezerewe ubundi ubwo ni uburyo nibwira abantu hari ubundi buryo njye nibwira abantu ntabwira yuko ndi impimbara abarwanya rutendeza cyumi inyamaswa bahigana amakengo arwagitimo baduteye ibikwezi iri ku inzovu inani batanera bati kumwita bisaba uvuga yuko nduwa rutishamanye na rwibasaganiye ndetse mbataramire ndakumenyesha yuko twabonye abasite kandi twabataramiye twaganiriye nabo ariko ntabwo twataramana nabo ngo tugeze ahanya bakuru niyo mpamvu rero ngira ngo nyemerereze nkugana niri inama izira gutana kuko gutura nk'ibintu byabaye icyagira umutware mu mabyago mugari wacu nzengana nganishwa no kazindaro maze kuko ndo nyemere nanye ngani tetero nicare kwita tutona nyetero mu gitaramo cy'abakuru ndakwakira ubwiyumvu MC urakoze bene gato narakira bashitsi batugendereye reka tubanze twiragize Imana kuko Imana ni ishobora byose yitumye turiho niyo yakoze ibi ntabwo byakozwe n'abana b'abantu kuko bibiliya iravuga ngo Uwiteka yatanze amahoro nawe utera amahane reka dusenge Mana ndagushimye ndaguhimbaje izina ryawe ni rihimbazwe uri Imana ikomeye kandi uri Imana y'imbaraga turagushimye ko waturinze abanyarwanda kaduha igihugu cyacu Mana urera kandi urakiranuka tugushimiye umutegero mwiza wateguye mu rugo rwa Jean Rutagengwa tugushimiye n'abashyitsi baza badusanga Mana data wa twese amagambo tugiye kuvugira aha ubane natwe kandi tugiriye neza utubiye hagati nk'uko umwanditsi yavuze Yonatani na Dawidi baravuga ngo amagambo tuvuganye Uwiteka aza hagati yacu Mana turaguhamagaye mu bintu byose biri aha turabisengeye kandi kugira ngo izina ryawe rihimbazwe Mana urakoze urakarama
icyo ni cyo iteka byose mu izina Yesu amen amahoro muzitese izina amahoro muze neza amahoro yo mwavuye muze neza ufite akamaro iyo dufite imvura natwe urabona no kutubifite turasa neza ikirere kuko tumeze neza urugo rero rukunda abashyitsi rukunda abashyitsi ikimenyimenyi rwo rukunda abashyitsi rukunze abashyitsi barabazimanira tukazimanire akira batubere gato reka tubanze dusengere ifunguro ijambo ry'imana twemerera tugushimira imana yacu izina ryawe rihimbazwe dusengere icyo kunywa uduhaye ukeze igihe imana duha umugisha umwana w'imana tutugwe neza izina ryawe rihimbazwe urakoze ku bikazi mu izina ryesu amen ngaho rero soma bose bibagereho ubwo nagutwaje nadukomeye amashyi ariko niyo natutwaye ndakuze cyane ntabwo mvuga ku mashyi usanze rero n'umuryango hano turimo twibaza kuba mu mahanga n'ibiri twabonye igihugu twajyaga dukora ibyo tutazi rero usanze ari byo turimo kuri uyu munsi tuvuga ngo imana yaduhinduye amateka yatugiriye neza twajyaga tuvuga ibyo tutazi turabana n'abandi bantu bakuru bajyaga babikora uwo munsi rero ubu tuba turimo twizihiza imana ko yatugiriye neza niba dusanzemo rero niba ufite icyo wavugaho nta kibazo nicyo gitaramo dusanzemo tukiganira tuganiriza abana bacu tuganira n'abantu bakuru ko twebwe abanyarwanda ntiho twari duhuriye nabo ntabwo ari ukuramya ahubwo twari turimo twikenya amateka tuvuga n'aho byavuye nk'uko twari gatunga ibyo tutazi rero nibyo dusanzemo ariko rero rukunda abashyitsi tuguhe ikaze aho niho dusanze muri iki gitaramo tuganira ku bintu by'amateka n'ibyabaye nibyo dusanzemo urakoze rero gifure ni karibu wicare ugubwe neza n'ikindi ukeneye kuba wavuga kuri ibyo dusanzemo ni ikaze ikibazo oya nta kibazo ni nabyo byarushaho kutugwa neza izi ntambwe zirwa zize zikugera ntabwo za umwe n'icyo yose cyangwa impuguke uburenganzira bwawe nubwo tugira ngo wenda naba nagusuzugura kandi ntabwo ndasuzugura kandi niyo muryango no gusuzugura inshuti yanjye rero izina wayita iryo ari ryo ryose imberabyombi ni ukuvuga ikintu kinyarwanda imberabyombi ni ikintu gikubiyemo ibintu bibiri bihuje ubu harimo ibintu bibiri bihuzaho iri ni ituro kandi ni intashyo y'amazina ndagira ngo usobanure ituro mbere ko uzi ituro ariko reka wenda mba ngufashije kubera yuko nakuvumisha ariko ndagira ngo usobanure ituro si ibyo ukomere mu mashyi ituro ryakiragaye buretse barakomeye mu mashyi kandi ufite ubwoba ariko ugira ubwoba mfite sinzi kuvugana ngo ngire ubwoba none mfite ituro ndahatiye ariko ngira ngo urisobanure njyewe ko nari nzi itora kera mu bihe byo hambere bya ba data na ba sogokuru n'abandi itora ryahabwaga umwami ariko hari za mashini mu migani muri biriya ibice 18:16 haravuga ngo amatora y'umuntu amucira inzira akamugeza imbere y'abakomeye ari aya ni amagambo yanditse n'umuntu w'umunyabwenge wasabye imana ubwenge bamuha mu buryo bw'ubusizi n'ubwenge afite ikintu yavugaga tsinda kuri kiriya yaganishaga ese iri ni ituro rituma umwami ese iri ni ituro uzanye imbere y'umuntu ukomeye ese iri ni ituro ry'imana isobanurira imana igomba uretse imana
n'abasigaye y'abamwami y'abamutware ntawe batandukanye nta muntu sindi umwami sindi n'umutware sindi ndi imana isobanura imituro iri ni ituro mubyeyi mutuye njyewe urakoze reka tubyapfuye niko ko ari ituro utuye umubyeyi ubu mwarikoresha iki nibaze icyo warikoresha urakoze genda wikira imana igomba gusubira gukomera amashyi nanjye kuva nari nabubonye ntawajyaga kutunyambura aya ni uwawe kwambura yaba agize nabi kandi hano ntabwo bajya babikora muri uyu muryango inshuti yanjye rero ndacyagaruka imbere yawe nanjye ndahaguruka rwose ndakumva neza nzanye nyonkiri rero ubwo nyonki n'ubuki bupfumbaburwa yego bukanasogongerwa yego abantu ariko umwizi ni umwe cyangwa umwagitsi ni umwe umwagitsi ni umwe ni umwagitsi cyangwa ni umwizi ni umwagitsi rero harya umwagitsi we niwe bita umuvumvu ni umwe ni ko umwizi nibyo uno buki bwanjye harimo igifu byumvise ndarebye ndanyweye ahubwo mbwira icyo wumvishije wowe none se gusomye gatatu njyewe nka basomye kabiri ku basomye utambwiye ndacyagusogongera none se ubu n'ubushizemo biragenda gute mwagitse wanjye yeze bwinshi nibyo nongere isomye bwa kane niba ngombwa wakunda yego twazanywe n'urukundo yego urukundo rwacu namwe ni urusanzwe turasanganywe none rero ndashaka gusohokora ikiganiro twagiranye ndakumva gifu mu gihe gishize twateraniye hano muri uru rugo twajya turi abantu bake dusanga muri abantu bake batangana nk'uko bangana ubu yego tuzanwa n'ijambo ry'urukundo yego ijambo ryari ryatuzanye muri uru rugo ry'urukundo kubera uyu muryango dusanzwe duhana inka n'abageni twasanze butahagarariraho biba ngombwa nanone ko twongera kuza gushaka umugeni muri uru rugo twateye intambwe turaza muratwakira muratwishimira tubabwira ibyifuzo byatugenzaga twari twaje tuje gusaba irembo ry'umugeni wo muri uru rugo umwana w'umukobwa witwa Karigirwa Jessica Karigirwa Jessica ntabwo mwatuguye nk'uko musanzwe mutatugora irembo mwana ritwemereye turanezerwa ndetse dutanga n'inka yifata rembo iremerwa duhana gahunda y'uyu munsi rero waratubwira rero musanze turi umuryango ariko turi umuryango ibyifuzo byanyu turabyumvise noneho reka tuzamenyesha umuryango uyu munsi kuri iyi tariki ya mbere y'ukwezi kwa kane tuzahurire hano inshuti yanjye rero
ubu nicyo cyatugariye hano twaje gusaba umugeni Karigirwa Jessica tumusabira umuhungu wacu Kiza David ubwo muri make rero ngaya amagezi yacu Imana iguhereza umugisha urakoze ya Jeffo rero kuva ntegetse ntabwo nakwanga ibyo ntegetse nabwo ubwite izina mpereke zana n'ubundi zana n'ubundi ni hariri witinya aha ni wanyu ubu ni ubwiki ubu ni ubwiki ni ugukomera ndashyi zana n'ubundi zanaswa ubu ni ubwiki ubu ni ubwo gutukubitse ni ugukomera amashyi zana n'ubundi ni hariri buri iki nabikoreye uriya mugabo se kuko atazi gusaba arabizi ahubwo nagira ngo twihutishe igihe ubundi mu muco nyarwanda umugabo yavuze ko yaje gufata irembo barabimuha atanga ifatarembo rero umuco nyarwanda iyo yazanaga ifatarembo inka y'ifatarembo yazanaga n'inka bita indezi cyangwa iziherekeza impamvu rero navuze ngo nazane ububuki yifuye yarazi yicara yereko yarazi muri uyu muryango baramwakira bafata irembo bararimuha ry'umugeni azana ifatarembo harayizana izana n'indezi izo ndezi yazanye nazo rero twarazishimye yarakuye rero tumukomere amashyi kuko badukuriye ubuki n'ibikoreshwa yabazanye ubundi bazanye n'ibihe gihe ubundi buki wabonye ni ubuhe n'ubutubutsi wabutubutsi none rero twereka umuhungu sawuri azize mu guhumbi gusa harya jefu rame umuhungu sawuri ngo witwa nde kiza kiza nde kiza David yuko mba kiza ni mutambo tutaramukanye ngaho neza kandi ngaho umugisha reka mbyikore emusi ari he emusi reka nsabe icyiza David atambuka agere imbere y'abandi tambuka na mugenzi wa muri kumwe mutandukanye bose nubwo nyuma gatoya hejuru ngo bazamura amaboko asuhuze abo bantu ni umukomere amashyi bamuri kino byicaro urakoze ati kuraca kabogi umwami atari yoteka ijoro ati none ubwo yoshinga ucu mutagara mwese ni moshe none murasiga aha ngaho wabazanye mwanya mukajya gufata ibyicaro urumva atari ikosa babanze mu bufata ifoto mwebwe muraza kumbwira muti ntore reka utere intambwe bakunyerekera ahantu uri buce sinzi niba uri buce ibumoso hari hari umuntu ubishinzwe araza kutwerekera ahantu uri buce maze urambagira uwo murambi mwiza maze uteka ijuru badufashirize muhindukira wicaze imfura zingana gutya ni ikintu kigaragaza yuko aba yabiharaniye mu buryo bw'umwuka ndetse n'umubiri niyo mpamvu nari buze kubasengera isengesho nkavuga yuko imana adahita imana umwana umwana umwuka wera ihaye ari imana y'ubutatu butagatifu turabihita turabihinye n'imitima yacu yose namwe izabatuye turi bakuri mu kirambi cya baso hanyuma rero ikintu mugiye gukora mwebwe mwishakira inzira nk'intore ntabwo ni ubuhe ibirwimirwe simbizi n'ubundi mwari mwabwiye ubusikare ubwo muharanire kuzereka ibyicaro nka cyiza hanyuma rero cyiza ngaho ushaka buke ibyicaro byawe ni ibyo ngibyo besite mani yabikweretse neza amen bwa namwe ni mu nshaka buke imana ibahereze umugisha Jara, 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 verwe, turu mwoye.
Kiza wajufuta makuru ya huja nubutu kikitu kwa majuku jitiranyatu kwa jitagutara mausanzu ndavizi nize kuwa wajufuta kubuhi kugiru tidurimani kwa rujisha kakani za yuwe hurugo ya maiwendo kuzumabiru wa sikundamu gana kuzama na jani sivyo
ati yakonyeretse muranyitabaza ngize akumi muri mu Rwanda n'ubwo byumurikira aho ndi hose kuba nakona mbana raciyeho nabonye aha rekando kiyose ingere mu beze n'ubwo mu rugendo magara ushaka ngana mu soko rwambe mu birema nababa tagaza amano hanyuma rero reka nsabe na mama aje juru babasuhuze haje ubatsuruko rwawe imana iguhere umugisha Ato ngaho tuzi za tu yizi bari naho mugenera ngaho muherezi y'umwana amutegura imana iherezi mugisha ingimana yafashe Yesu imubumbiramo ibyiza ngahoreka na mama wakiza nawe hanyuma rero reka nanone kandi aherezo mu gishaka rigirwa wari muteguriye atyo ubwo bakameramani turiyo turiho nikazana mutera kubenza mu handi hanyuma rero ngira ngo ndabona ngira ngo kiza atangiye guseka meze neza cyane rwose reka ngushimire rero yuko byagenze neza nanjye ndagushimiye rwose hanyuma rero wahagarwa nkagira icyo nkwereka kazana ubona nubwo bisa naho ari igiti ariko bigaragaza ko mwakuye kandi mwakuye inyamibwa bakomeye aba badamu amashyi ariko murakomera hasi rwose umugambi rero ni mu gishyito abitatu ndawureba kiriya ni igisabo bakibonye gisobanura ubutunzi biriya ni ibirere urabibona kera abana b'abakobwa babaga ku bihindu bagahora batereka amata biriya ni ibyansi ubundi kera byabaga ari ibyansi by'ibiti ariko ibyoredentiko mu ndabona babyita ishongera ngo urabizi umudamu ashyiramo amata agaha umugabo agaha abashyitsi
iriya ni icu kera bararidahiza ariko byabaga ari icu y'igiti ariko iterambere ryiye rizana n'ubona abona ari icu icu rero ryaradahiraga hanyuma ariko igisabo kigaragaza ubutunzi y'amata y'umubiri rero bakaganiza mu gisabo gacunda kuvura rya cuwa ryabuze kudahira uyu niwe muganga rero iki ngira ngo urabona ngira ngo n'igicunga ngo kibona cyo rero nguwo rero gusobanuye kuva ku zimana guha umugisha rero tujye mu bwihari bye inkongoro n'ingemwe ko ngira ngo yakabaye ihari urabona se atari byo nibyo cyane urakoze imana iguhe umugisha fata muri izi ntoki enda intoki wigenda enda intoki nizi ngo wabyibagiwe ikibazo nkoreye iryo ni ishimwe imana iguhereza yesu baramubwiye ngo mwigisho mwiza ngo dukore gute kugira ngo tubone ubugingo buhoraho aravuga ngo umwiza ni umwe n'imana rero iyo si mwiza ahubwo umwiza n'imana kandi nawe wakoze ushima imana iguha umugisha ugenda wicariye urakoze umugisha ubundi rero iyo mbonye hariya buhimbe nibwira yuko turi buze kumva n'amazina y'inka reka nakire umutahira uri buze kutubwira amazina y'inka kiza yakoye mushi wacu akamushyikiriza kano kazindaro mwiriho neza abatwaye imiryango baraturuka ni nyamibwa z'inka zihindura bagenzi bagaruka iyo witwa gutaha bakaka amacumbi ho guhuza kuba gutwa dutunze ubutumwa na nkaruka zigabanya inkweto n'inkindi mwagabanya mu gitaramo batazi gutarama babyita gusenga muraho neza mwa mfura zikenda mureke mbabwire amazina y'inka iyi nyana twabakwereye aho zikomoka mbese ndababwira za nyina bazo ko inyana burya bazita iyo zamaze kubyara gira zina ngewe muziza ku birango z'ubwiza bameta bataziragira bari baneza mihigo imana ni mpeta bigema mu metero atazagira baje mu kwisigiza imboneza mihigo inkuba zihinda abanyabihogo rw'amihigo muzacanuge imana ni mpeta hagati muzarakabije no kuba nziza zarumbuwe ku mashyamba izina ngo kigali kigeni ya zazi ibyo mafumba yatutemba hindi marimba yihaye umuro harate abahungu mureba akabuye n'ingo mbivugiye hano ubwo umuntu bageze muri nyambo z'urubaro n'igitabo z'urubaro arangije ari ivuga mu rugero utanye wari mu rugo rwanjye muri gereza hamwe muri gango rw'umubiri ndamuraga n'ishuri cy'imbaraga mu gikanya na bumuga cy'umba naje kwakira muri kimwe umutishimiye zina amafaranga rwanjye itwaramo kuzungu uruganda zihaterwa umuyobozi w'iby'abantu mu rugerero ikayitoza intambwe ubwo ni bwo ati anganije ngo mubaze aho inka bari guhanagura amaraba zibe noneho ntibizamirwa zirambara ni umutwe w'impanzi irambara ukayikunda ndagiye ihaye imirimo itazi kubagira ikabiye kogesha mbuga menaga mu rubambure rwa muri materetse za hasi n'ubwenge irango rwo na kibero n'ibyiruka nkagira ingwa imana iribagize amasomo zikubita ntizirewe na kwishyu iyo badahatira kose zirimo rwiyamira mugabo w'ijya muri batinye ho badushinzwe imyate y'ingomero tugeza mbuga rwa mpaka bakamuhagaza mu kigo y'imbonera itabangira n'imirimo yindi kigore ishinzwe ubutegetsi indoro nk'iyumva ngo tuzi iki gataha mu rwego rwa muri ugasanga ni impeta inkuru zigakwira mu gihugu kuko waje umuhozi umwami yahamagaye izi muri aho umwami yari yazikereje zikogeza ingo zikabara zirakabuze nk'inganzira buri bisonga y'ingabo nziza n'isi atari mu ngo bakizirangamira igishari bakizirangamira igishari imbaraga zigera ku imushobora mu makombe y'ubushobozi cyo guhanga bahiriwe n'ibintu basize ko umwami zari umuhozi bihabaze no gukererwa rero bashebuje bakwiye n'ikamba yambariye ingo bamusanga ni bw'inyabwo zigeze iyo rugo kigali baririmbi ndabukiramihigo indoga bishongoye mu rwego rw'ijuru ry'imbaga amaso irakura ahubwo ni mutuze murebe inyabwo agiye kwambika ingero z'umutu nyabwitunga wavuze ubwami ubwami wundi amarugamba ni urugero rw'impagazamihigo kandi si ukogeza imihima bwiza gushyika ahanini zitaba mu nyambo yaba bahita ruza guhumeka ariko mwagiye muri reka tukavuga ngo zire ngo asezere mu byeyi urabizi ko n'igikomangoma ushakira abantu waza ntabwo ngina niko ari imitwe urabizi ko imana iguha umugisha ushakira abantu waza kandi abagaragu barahari nuko gahe muhereze amashimani muhereze umugisha ugende neza we
musigi wanyu Yeu yende neza we Yeu yende neza we Yeu yende mahoro Mazi wakwajira nukuzu Ni wawe mwana twarera mwe Ni wawe twatobanya kondo Yeah.